Cyangwa se sha. Uriya ujya gucukura. Yesu! Cukura. Wese. Hakurwaje. Pfukama hasi. Pfukama. What? Wowe ukumva ufite imbaraga wowe. Ada papa ada kumwe. Hapo ujya gucukura hasi mu kibazo. Kiriya kintu nacukura wese. Reba. Iyi ni bayita ko. Kofi. Tuzongera. Utazongera. Hasi reba iyi nzu si uragurisha amafaranga ngo ni Umva ahubwo mbwisha. Yemera kunangana si buriya naguteye. Naguteye. Ngiye kurya twakurya tugenda ugiye uhaye ubushyushyu w'imvangeramo. Ugeze se biriya biryo byagaze. Akoze rute? Ipantaro yaciye ikabutura ni ikabutura, ubu wambara ibintu by'ubukabutura rado. Ipantaro mu kibuno. Ntimuranyereka sha aho hantu, kandi buriya aho hantu hatera umwaku bumba bumba. Bumba ubwo Funke! ushaka bumba. Funke! Bumba rwose bumba. Wowe erega kuba umukire ntabwo ari ikintu ubwo rero. Oya, Munsi iyi pantaro igura angahe? Ipantaro? 500. 500. 500 ni angahe? Cyakora natakubeshye da, nayakuye mu Butaliyani. Yesu! Brazil ntabwo nayo ishoboye kukijyayo. None Ingendo se zarahagaze ahubwo. None se mu Butaliyani wajyanye y'iki? Najyanye y'iki? Aka kantu ko kakujyanye mu Butaliyani? Najyanyeyo transport buriya. Transport ni ibiki? Transport ni ibiki? Nimba utabizi ni visa. Twe tuba twarize language. Visa. Umva ubwire sha. Visa. Ubwo va mu bintu urimo. Visa ni Va mu ibiki? bintu urimo nawe se kajya kwibera Visa ni ibiki? Kajya kurira za burushete. Ariko Ubwo wowe sinzi ibintu urimo nazi. Iyi telefone uzayigondera. Ubugabo nkamwe rero buriyemera, wabona ari nako watoraguye. Agake. Aka gatelefone. Njyewe noragura telefone umuntu nkawe. Iyo se ni shasha. Iriho Abantu ikintu bose bya- mbona bifitiye shashi, we ikatagura cyanda, ntabwo uri umukire. Nawe ni umukire. Ntabwo uri Nari umukire. mbanze ko ndi umukire. Kozi bari nakumvise. Ubu wowe ushaka ko batuma gutapagura ibintu by'imigera abantu Nyine. bana. Umva nawe ziba, ariko ubundi Ubundi reka nkubwire. Ubundi wabona kano kantu karimo Uzi inzu kanyerera, ufite? kano kantu kari Uzi inzu kunyerera. ufite? Ibaze nawe nyine, ibaze. Uzi inzu ufite? Niyo mpamvu uri kuza kunyemera. Ah, cyangwa bujye bwitonda mwana. Ubwo kanigendere. Rero ntabwo we. Genda, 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 wabona upfuye utaranabijya uri kwiyemera. Genda, genda se. Apostle, we hear of this. Kanze ndaje boss. Salama boss. Salama boss. Meze bite? Ninde uri kubwira? Mama muganira uduki se boss? Ibitureba we ntabwo byakurebaga. Ako boss nawe usigaye ufite umushiha. Umushiha se weke. Meza amafaranga y'inzu yanjye. Amezi 6 yose. Kagabo burya nari Yafamani agakire. mereza nyine amafaranga yanjye. Meza amafaranga yanjye. Amafaranga we turatugarira. Eh. Vage. Mutaneza uriya mutipe ariko hi. Reka mbe mbicecetse, ariko uraza kunyishyura singwa uranyishyura Nta uranyishyura. bintu ugeratera iguriro rwose. Na buretse noneho buretse. Ubwo kajya kwirira twa burusheti. Umva, Umva, kuki? nabyumvishije, mwishyure, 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 nabyumvishe. Umva cyamani, ntagucike, ntagucike, ntagucike. Umva. Mereza shyira hano ariko. Meza telefone n'izo nkweto. Mereza Kagabo Mwishyure. wakiruka wakiruka.